twabanje kwanza kubihanganisha ku buryo ya match kwa twarayitsinzwe n'ibintu bibabaje ari kuri bo ari no ku buyobozi ari no ku bafana ari no kuba n'abandi bose bashinzwe iyi ekipe arimo kubereka yuko ibyo twa umusaruro twabonye tarushimishije tunabakangura yuko bagerageza ibishoboka byose bakareba ko batanga umusaruro mwiza watuma bongera kubabanisha neza n'abafana kuko nicyo abafana babifuriza turakora ari zitashimishije ariko umupira bibaho ariko niko tugomba gushyiramo ingufu kuri match y'ubutaha tukareba icyo twakora cyatuma ekipe yacu itsinda yongera guhagarara neza yongera kwibanisha neza n'abo bafana bose babashyigikiye ekipe yabo nabanza kubashimira kuba warabonetse ari benshi n'imifanire yabo nshimira n'ubuyobozi bwabo muri rusange byari bishimishije icyari cyababajemo ni uko hajemo gutsindwa ariko imifanire yabo yari ku rwego rwo hejuru gushimira tuboneraho gushimira n'ubuyobozi bw'abafana ariko tubona no kunabasaba yuko twabasaba gukomeza gushyigikira ekipe yabo kuko nta muntu bayisiganira nta muntu utari nyiri ekipe iyi ekipe buri umwe wese afite ubushobozi buri umwe wese arayikunda atanga mu buryo bw'ashoboye yaba mu mifanire yaba mu buryo bw'inkunga yaba uburyo bw'amasengesho so nicyo tubasaba abafana bakomeze bashyigikira ekipe yabo kuko kuba twaratakaje ikombe ekipe wayitererana witererana indi so ni ikintu cyangombwa cyane tubakomeza kubakangurira bakomeze baje bafashe ekipe yabo natwe nk'ubuyobozi n'abatoza icyo cyuho bagiye babona ibibazo bagiye babona numva twese twarabibonye tuba dufite n'uburyo tunabiganira twumva ibyo ari byose bigomba gusohoka kandi koko uranabibona yuko dufite icyizere ko bizakosohoka assessment yanjye navuga numvaga sinzaho numvaga bavuga bamubara ku giti cyanjye ko ari njye bamuzanye ibintu byose muri ekipe ni njyewe ari abakinnyi bagiye babaza njyewe ari n'umutoza nta hantu umuntu yabyigezaho nk'umuyobozi nka chairman wa ekipe umusaruro mwiza n'umubi wa ekipe wose ugomba kubazwa njyewe nta kintu cy'itangaza umutoza rero nyuma aromose amezi abiri ndatekereza ko nawe option izo yahisemo gutangiza ashobora ko arazitangije yizeye yuko hari icyo zamufasha ibyo ari byose nawe arababaye unaganira nawe urabona ko nawe umusaruro utamushimishije hari ibyari bimushobokeye hari ibyamugoye kubera ko cyane cyane twashakagamo ingufu mu busatirizi ariko tuza gukubitana n'icyo kibazo cyaho benshi batanambaye numva iyo ari byose nawe ari mu kazi arabizi ko afite ikibazo umwuka uhari arawubona umwuka w'umusaruro ko abantu batawishimiye yaba ari abayobozi yaba ari abafana arawureba arawuzi iyo muganira nawe aremera yuko hari ibyo agomba gukora hari ibyo agomba kuba yakongeramo ingufu uko agenda areba ekipe ko agenda ihinduka kuko tukaba twizeye yuko nk'abakurikira imyitozo urabona hari ibyo ubona ariko arahindura hari n'ibyinshi iyo abantu bataba mu myitozo utamenya se twavuye Tanzania abasibye umunsi umwe ibiri basibye kuziye mpamvu niyo mpamvu abo bagize ibibazo by'amatere sintetike kuyakiniramo si iyo utageza mu myitozo rero ntabwo umenya ibibazo abantu bahura nabyo ariko urabona afite izo mpungenge nawe arabireba akabona ko harimo ikibazo akabona ko ari cyo yatanga cyane iyo batatsinzwe bagatwaye igikombe biba bibabaje kuri twese ariko umutoza twamushatse arabishoboye twe turabizi ko abishoboye umusaruro mubi bazawutuboze turabizi ko abishoboye ibyo byo nanabiyama ko abishoboye uwo mwasesinga aho yaba ari hose uburenganzira bwiwe amarangamutima yazamo rimwe na rimwe bituma hazamo n'imvugo itari nziza ari umutoza ashobora kuba mubi yaba mubi bamuvuga ko ari mubi
ariko ugutukanana ntago ari kinyabufura cya kinyarwanda nubwo twakoresha ariko yaba mubi niwe anabivuga hari ukuri abafite umusaruro niwo ubara muri byose so reka rwanda niwo musaruro ibindi byo bazabitubaza nawo kuba ari igihe wamuzanye igihe wamuzanye nigera azanye abakinnyi nigiye mbazwa byose aha muri ekipe nta kintu rero ntawe twabikwepera nawe twabikwepera nk'ubuyobozi bwa ekipe murakoze cyane. Yeah.
bigira imana afe umunyarutera penaliti ya polisi.